Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Tugiye kuvuga ku makuru y'imyidagaduro ari kuvugwa mu gihugu cy'u Rwanda. Dore ingingo z'ingenzi rero tugiye kwibandaho. Umuhanzi Ivry yerekeje muri Canada aho agiye mu bitaramo bigiye bitandukanye. Uwase Vanessa akaba ari umukunzi we yamusezeye ari kurira ku kibuga cy'indege. Umuraperi wamamaye muri Tuff Gang uzwi ku izina rya Green P yatangaje ko agiye kujya mu rukundo. Kenny Sol yagarutse ku mukunzi we Alliance avuga ukuntu agiye kumubyarira umwana ndetse avuga ko yamuhinduriye ubuzima. Vestine na Dorcas baritegura kuzajya gukorera igitaramo muri Canada dore yuko ibihe bya sama bigiye kugera, abahanzi benshi bagakora ibitaramo bigiye bitandukanye ndetse bamwe bakanamurika alubumu zigiye zitandukanye. Amakuru ku buryo burambuye ni mu kanya gatoya. Ivry, umuhanzi nyarwanda uzwi mu ndirimbo z'urukundo kandi zituje cyane ndetse zirimo amarangamutima menshi cyane, yerekeje muri Canada aho agiye gukorera ibitaramo bye mu minsi iri imbere. Umugore we Uwase Vanessa yuzuwe n'amarangamutima asuka amarira ubwo yari aherekeje umukunzi we akaba n'umugabo we Ivry ku kibuga cy'indege aho yari amuherekeje ndetse bari kumwe n'umwana wabo. Green P udakunda kuvugwa mu rukundo yatangaje ko afite umukunzi bameranye neza, avuga ko nta kibyivanzemo, urukundo rwabo barukomeza ndetse bakazabana. Avuga ko umukobwa bari mu rukundo bamenyanye mu mwaka wa 2010 bakiri abana ariko baza gutandukana ndetse bigeze no gukundanaho ariko buri wese akomeza ubuzima bwe baratandukana. Ariko Green P udakunze kugaragara mu rukundo yavuze yuko bongeye guhura ndetse ko nta kibyivanzemo bahita banabana. Green P yatangiye umuziki mu mwaka wa 2007 azamukira muri Tuff Gang. Yakunze kwibera mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari gushakisha ubuzima. Yavuze yuko yigeze no gutereta Uwicyeza Pamela aho yamwandikiye ariko Pamela ntiyamusubiza. Ubu rero akaba yaravuze ko nta byo kujarajara, agomba gukomezanya n'uwo bamenyanye muri 2010 ndetse bakaba bongeye guhura, bakaba bagiye gukomeza urukundo rwabo. Umuhanzi nyarwanda uzwi ku izina rya Kenny Sol yavuze ku mugore we witegura kumubyarira imfura, avuga n'uburyo yamuhinduriye ubuzima. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2014 nibwo Kenny Sol yarushinze na Alliance Yvette biyemeza kubana akaramata. Kenny Sol rero akaba yaranamuhimbiye indirimbo nziza nk'ikimenyetso cy'uko Alliance Yvette yamuhinduriye ubuzima. Reka dukomereze ku bahanzi nyarwanda bagiye batandukanye bazakorera ibitaramo ku mugabane w'Uburayi. Abahanzi nyarwanda bakomeje kwitegura ibitaramo bitandukanye bazakorera hanze y'igihugu cy'u Rwanda dore ko sama yegereje ubundi bakahatwika koko. Vestine na Dorcas bazakorera igitaramo mu gihugu cya Canada aho ureberera umuziki wabo ari we Murindahabi Irene yagiye gukurikirana no gutegura iby'icyo gitaramo mu gihugu cya Canada. Saba gusa koko n'umuhanzi Israel Mbonyi yamaze we gushyira hanze n'amatike ndetse amatike menshi akaba yaramaze gushyirwa hanze ndetse akaba yenda no gushira. Umuhanzi Bruce Melody ari gutegura alubumu muri Gicurasi aho yavuze ko izaba yiganjemo indirimbo ze ziri mu ndimi z'amahanga. Ngibyo rero ibiri kuvugwa mu ruganda rw'imyidagaduro. Mwakoze kubana natwe, mukomeze gukora subscribe, like and comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye.